uje kutwereka mu diaspora uriya saba mu Rwanda mu buzima nta kintu zihindura gusa hari abo bihindura bumva yuko nyine kuba bagiye gukina filime bumvisha ari abantu barenze bakumva nyine ni ibintu bya hatari njye ntabwo ari ukomeze njye na bisi ndayitega nkayigenda kandi uri icyamamare kwamamara se ni iki birambifata njye nk'akazi gasa ikindi wari uvuze ngo kuryamana n'umuntu ngo muri gukina filime biriya bintu ntabwo biba bihari sometimes nyine mva umuntu avuga ngo ngo ni gute uryamana n'umuntu mu buriri ngo buriya ngo bakavuga ibintu byinshi ngo mwakoze ibi ngo iki ubwo n'ababikoze babikora nyuma yo gukina bibera ahandi ibyo ndikire mawuze ngo arijya umuntu nyine atayumva buriya hariya twese nyine iyo turi hariya muri sosiyete tuba tureba tubatako runaka agira amahane wareba n'undi aho turiya wapi reba undi hari n'igihe usanga abantu bakinnye ari abantu beza ariho bagira ishaza okay once again twagarutse muri YCTV uyu munsi tubafite umushyitsi mushyashya w'imena umukinnyi wamenyekanye cyane muri Simedi nka ku izina rya NOELLA turakwakiriye cyane NOELLA urakoze cyane usibye izina rya sinema ubundi amazina yawe ni ayahe nitwa Grace UMUHIRE Grace wari umaze igihe kirekire utagaragara mu itangazamakuru ndetse no muri sinema nyarwanda ariyo mpamvu twifuje kugutumira kugira ngo dusangizeho bimwe na bimwe uhugiyemo muri iyi minsi andi makuru usomeze ute meze neza ku bijyanye na kariyeri ya sinema ko tutarimo kukubona bimeze bite hari andi maproje ndimo byabaye ngombwa ko bantari kugaragara kugira mbanze nyarangize kugira ngo dutegurire umuzigo wa danje rimwe na rimwe abantu bajya bibaza ku bijyanye na sinema bakibaza imbere ese biba bimeze bite ku bijyanye n'abakinnyi n'abadirector hari n'abana baba babyifuza we n'iki wakangurira umwana uri iyo mu ntara wifuza gukina sinema ese mujya mubatekerezaho gukina sinema gukina filime ubwo uratubwira hagati ya sinema na filime ubundi bitandukanira sinema ni uruganda uruganda rwa sinema abantu bifuza rero gukina cyambere ni ukubyiyumvamo yego ikindi ukitabira n'amakasitingi kuko nta muntu wamenya ngo ufite impano ngo agiye kugukura iyo uri ntabwo baba babizi ariko wowe iyo utinyutse ukaza muri casting wazibonye ukagerageza amahirwe igihe kiragera nyine ugatangira gukina nk'abandi bose none nk'umwana uri mu ntara se ni iki mujya mumutekerezaho nk'abantu bari mu ruganda rwa sinema byanga bikunda hari igihe haba ari abana bafite iyo mpano bumva banabishaka ariko ugasanga ntabwo bafite opportunity yo kugira ngo bazahure namwe nyine ibyo nakubwiye ngo bajye bitabira casting mujya mukora casting ni isuzumwa nyine rikorwa reka mbisobanure gutyo kugira batumva casting ni mu kirimi cy'abanyamahanga ariko reka mbibasobanurire gutya ni ibizamini bikorwa bari gusuzuma koko ko ushoboye hari igihe haba nka filime runaka igiye gukinwa nka za Seburikoko za Citymaid n'izindi zitandukanye iryo suzuma rirakorwa ni nk'ikizamini cy'akazi wangi ugiye mu kizamini cy'akazi habaho gusuzuma cyambere yo kundi ikintu uharanira nawe ubwawe kugira ngo uzakigereho abana barari bafite impano banabyifuza ariko inzira ni imwe nziza yo kunyuramo nuko iyo casting nyine bayibonye byabafasha kugira binjire nyine nabo batangire bakine kuko akenshi ujya kumva umuntu aguhamagaye gusa ngo mwazadushize muri filime nyine wamubwira nk'iyo nzira nawe wanyuzemo ukumva nyine ntari kubyumva ngo none se ngo wahise unshiramo kandi akenshi nkawe udafite filime yawe ntabwo wavuga ngo ugiye gushiramo umuntu buri noze buri
filime cyangwa nyirayo aba afite ibintu agendera, amabwiriza agenderaho. Nanjye ntabwo nagenda ngo nyarenge kuko njye ndi kuyikinamo, ahubwo njye ikintu nagufasha wenda nabonye yuko icyo kizamini kigiye gukorwa, nabipostinga cyangwa kubwira ngo gerageza amahirwe. Nuko nta yindi nzira n'ihari. Indi nzira nyine iri behind iyo sinzi, hari abumva ngo narahamagawe ariko hamagarwa na nyiri filime. Rero njyewe nanjye sindakora iyanjye, gusa ninkora iyanjye nzabahamagara kuko njya ntekereza njya mu ntara nkumva baramwe ngo dufite impano, ariko ndamutse mfite iyanjye rwose hari abana nagiye mbona babishobora nabafasha. Mbo wari uvuze ngo uramutse ufite iyawe, wari wambwiye ko hari projet zikugize bizengira ngo ni zimwe muri zo zijyanye na kariyeri yawe. Ni izindi projet ziri out of film cyangwa nazo ziri muri filime muri rusange? Ziri out yayo. Ko hari amakuru avuga ko umusheri mushyashya ari we warakubujije yaraguhagaritse kuba wakina sinema. Umenya afuha cyane ariko. Oh my god, umva nta sheri ngira. Nta sheri ugira? Aromera abasore ni gute se nta sheri ugira, cyangwa uravano unyibwiriye akazina? Oya ntabwo nakwemera. Kubera icyo utanyemera urambenze? Ndakwanze rwose. Ntabwo nkunda abasheri b'abanyamakuru atazajya arankoresha ikiganiro. Ndumiye noneho. Dukora ikiganiro azapostinga. Of course tugashaka views. Urumva ko uruganda rwaba rwiyongereye. Twaba turi mu kazi. Ariko nta muntu wambujije gukora ibintu bya filime, nuko ari ibintu ndimo nabonye nyine kubifatanya biri kungura, ndetse kugira birangira, ariko soon vuba cyane ndagaruka ko biri kugera ku musozo. Mbo usibye kuba tukubona ukina, watangiye sinema nka kariyeri, urayikina urakomeza, ariko wabitangiye as talented cyangwa hari training cyangwa workshop waba barahuye nazo mbere yuko winjira muri kariyeri ya sinema? Mvuga nabitangiye nta nana nabyize pe, nta na workshop nigeze njyamo. Ni impano gusa. Ni impano. Ubigenza ute ko hari ukuntu ujya ugaragaza emotion cyane tukabona urarize mu kanya gato, cyangwa hari uburyo ki babadekora ugasanga amarira araje cyangwa ugasanga musetse mu kanya gato? Kuri rurarira. Ufite impano urayikoresha. Iyo mu bya filime nyine hari igihe baba bakwanditse nka script ngo nuko ararira, ukarira hashira akanya ngo arasetse, ugahita usekera muri ya marira kandi ugaseka neza, nabyo bigakunda. Ni impano. Okay, wenda mboneyeho no kukubaza, hari bimwe na bimwe twumva mu itangazamakuru no ku bantu ku giti cyabo muri rusange, ko abana b'abakobwa binjiye mu bintu bya entertainment bahuriramo n'inzitizi zimwe na zimwe. Mu by'ukuri wowe wari wahuriramo n'izihe nzitizi wahuye nazo muri kariyeri ya sinema? Njyewe rero nta nzitizi nahuye nabyo. Gusa njya numva babivuga, bamwe ngo barabasaba ngo abandi bagira ute, nyine ngo bagahuramo n'izo nzitizi. Harimo n'ababikora ariko ugasanga n'ahantu ageze mujye mubima bapfe. Abo babosi banyu se n'abo ba director ko numva ngo bajya bakabana b'abakobwa ruswa y'igitsina, wowe ntago urahura n'izo mbogamizi? Njye nakubwiye ko izo mbogamizi njye ntazo ndahura nazo. Yego. Ariko uzi bagenzi bawe bamwe bahura nazo? Nyine bamwe barabivuga, ariko nyine ntabwo ari boss wanjye ibyo ntabyo byajyamo. Ntabyo nzi, ntabwo nahamya nyine ibintu ntazi. Buri muntu wahuye n'ikintu ni uza akagihamya, mbyumva gutyo. None habura iki se ko njyewe ikintu kimwe nzi, wamwemye wabaho. Ntabwo nyine wajya mu kintu ngo kubera yuko wenda naryamanye nawe ngo ninjire mu itangazamakuru. Akenshi usanga naho bigeze, hari igihe bitahira kuryamana nawe bakina agasene kamwe bigahita birangiriraho. None ko hari abahura n'izo mbogamizi kandi
nawe ukaba uri umwe mu bakobwa beza dufite muri sinema nyarwanda ni ukubera iki wowe cyangwa we murabyiyumvikanira? oya ntabyo niyumvikanira nawe ko nta n'uwabinsabye ko n'uzabinsaba ntabyo nzamuha. Baragutinya se ugira amahane? Ntabwo ngira amahane, ahubwo hari ukuntu icyubahiro n'igiti cy'Imana kiza kuri wowe kubahwa. Iyo nyambwira abantu ngo gusenga ni byiza, ari icyubahiro bikwambika. Nk'ibyo bintu rwose nta muntu waza kwimbwira, nari ufite gahunda yihangane rwose. Ubwo se uramutse uhuye n'umwe muri bo akaba yabikubwira, wowe n'iki wamubwira mbere y'uko wenda wemera cyangwa uhakana? Ntacyo namubwira, namvugana iki nawe byaba byarangiye. Like ni umubosi uguha umushahara ku munsi, ni umubosi ukudirectinga, ni director wawe, byangwa bikunda ntabwo wagira ipfunwe ry'uko n'ejo sena azaguha utazaba uri proud yo kuyactinga? Nabireka. Abaye ari nka serise nk'iyo City Maid mukina ugeze kuri episode ya 15 habura izindi 15, urumva utaba wishe seri yawe? Ntacyo byaba bitwaye, kuko icyambere ngiye cyo mparanira mu buzima bwanjye ni icyubahiro cyane. Icyubahiro ndavuga haba ku mubiri, haba discipline hano hanze, urumva nicyo cyambere mparanira. Igihe ikintu nabona yuko ari cyo cyakwangiza kuri ngewe ku mubiri wanjye nakireka. Ariko bivugwa ko ujya ugora aba director bawe kubera kuba wimva ko uri umukinnyi w'umuhanga. Ndarengana pe ayo makuru afite ivumbi. Niko ngo ukumva wahindura script, ukumva wakwambara uko ushaka, kandi bo bafite uko bateguye. Umuntu aguha amakuru yarakubeshye, kuko ninjye mwana mwiza nambara ingutiya ndambara. Konjya mbibona, wenda ubwo bazatubwira bamwe bakubona muri comment, baze kuduha comment batubwira. Ubwo director abikubwiye azaze hano tuhahurire tubikoremo ikiganiro. Okay, nawe nzamukoresha ikiganiro, wenda azagira icyo abivugaho. Bamwe mu ba director bakunyuze mu maso nabo wenda bagira icyo batubwiraho, ariko ni zimwe muri comment tugenda twumva ku bantu muri kumwe nabo kuri set hafi umunsi ku wundi. Uwo muntu uko yaba ari umuheta, umuntu aba ari umuheta waba ugiye guhimba icyo kintu. Nta muntu ubura amakosa, ariko kuri seti nyine seti ngenda yubaha, kuko mba nzi ko ari ikintu ndi gukora nkunze kandi ngomba kugikora, ko nemeye nyine kugikora. Ibyo njya mbwira abantu mu kazi nyine kose ukora ugomba kugakora neza, kakarangira utagoranye, kuko waremeye kugakora. Okay, none se tujya tubona abantu benshi bari bakinnye film yaba muri Afrika cyangwa no hanze ya Afrika. Mwe nk'abantu mutinze muri kariyeri ya sinema, ntago muteganya kuba mwagira amashuri mu training abana kugira ngo byibuze uruganda rwa sinema rukomeze gukura cyane hano mu gihugu? Wenda nta myaka myinshi mazemo, ariko mu myaka mazemo harimo amashuri agiye ahari atandukanye. Sindi buyavuge ndamba kuri marketing, arahari. Ubwo nyine ubishaka aracana box nyine tubivuga. Nese nago ayo mashuri wabashyira ku cyangwe nabo ukabavuga nyine bazayagane, nago naba mbamamarije, kandi ko ibintu byose babizi nyine marketing irishyurwa no kwishyura, ariko ukunda ifaranga mu buzima busanzwe. None se reka mbwire, iyo umuntu amaze gukura agomba nyine gukorera amafaranga, urumva? Kuko none se ejo hazaza umaze gusaza uzakorera gute? Ugomba kuyakorera ukiri muto. Nawe urayakunda, kuko nawe uri gukora kino kiganiro, views zakubyarira amafaranga. Njyewe mbikora cyane. Hari amashuri abyigisha agiye atandukanye, haba abashaka kwiga gukamera, abashaka acting, amashuri arahari pe. Bakurizamo impano yabo. Okay, Grace, niki watubwira waba warakuye muri sinema cyangwa muri filime muri rusange kugira ngo n'umwana uri hakurya abashe kugira umuhate wo kugira ngo nawe icyo kintu akinjiremo n'umutima ukunze? Ikintu nakuyemo ndi kimwe nuko cyane cyane nkunda kuvuga ku bakobwa, bari ijambo leta ikunda kutubwira ngo tinyuka urashoboye.
mbere natinyaga kamera ariko nyuma maze kwivumbura ko mfite impano nese ntinyuka mbona ko nshoboye. ni ukuvuga isoni warazineye. oya iyo termo ukoresheje ntabwo yibashye. ni ikinyarwanda. kuba ari ikinyarwanda hari langaje nye tugomba kugira nk'abantu bakuru. ese iyo langaje wayivuga umwana wawe ahari ntabwo bishoboka. uvuga ngo naratinyutse mbona yuko nshoboye ikintu cyose akora n'ubuzima busanzwe. ikintu cyose wumva ko ugifitiye impano tinyuka ugerageze ugikore kizakubyara inyungu nubwo wahura n'inzitizi nyine zigiye zitandukanye ariko nta gucika intege. mu buzima busanzwe ndabizi ko ukunda gusenga kandi wubaha Imana. none ni iki wabwira umubyeyi urimo kumva ikiganiro cyawe kano kanya kubera ko akenshi ababyeyi bajya batinya ku bana babo b'abakobwa batekereza ko wenda bajya muri izo ngeso zitari nziza kuba basireye queen mu gihe bagaragaye imbere ya kamera n'uburaya muri rusange. wowe niki wabwira nihe nama wagira umubyeyi ufite umwana w'umukobwa ushaka kwinjira mu ruganda rwa sinema? nabwira nyine ababyeyi ntabwo abana bose bananirana. yego impamvu mbivuze ni uko umuntu niwe wiha agaciro. ushobora kuba ati iki kintu ngiye kukinjiramo ariko ngewe n'indangagaciro zanjye n'ikinyabupfura natojwe ikintu ntabwo ndi bukigemo. buriya ni uko ababyeyi benshi batabizi niyo umwana waba akora muri banki cyangwa muri kampani isanzwe n'ubundi yari bubikirara aragenda bareka abana impano zabo bazisohore. abana nimba akunda gukina bamureke akine banamutere kuraje. buriya umwana ababyeyi nyine basapotinze ajya agiramo nyine n'ikintu cyo kuvuga ati sinananirana no mu rugo baransapotinze bambwira kuraje urashoboye. ako kantu kazamo akavuga ati ninkora iki kintu ntabwo ndi bube nubahishije nyine ababyeyi banjye na effort zose baba bashizeho kugira nyine ntera imbere. babyeyi rwose abana banyu ntabwo ari ibirara. muri filime umva n'abakristo turimo kandi turakina tugataha ntabwo turi ibirara twese. nyine nka bya bindi byo kuvuga ngo ku ishuri yohereza abana bamwe bakaba basenga abandi akaba ari ibirara. ese wowe nta mbogamizi kuri izo twari tuvuze wahuye nazo ko nzi kuva mu muryango ukijijwe? ntazo. umukecuru yabyumvishe neza na muzehe cyane. uzi umunsi wa mbere bandeba kuri kamera byari umunezero ukomeye. nk'iyo bicaye mu rugo bakubona wakitinga ni nk'izihe komenti bakunda gushyiraho? nyine nkitangira nyine ho byabatangaje ngo ufite impano kuraje nyine banteye n'imbaraga numva nyine ko cya kintu ngomba kugikora kuko nyishoboye. yego nta ibindi kibazo ngo byateje ngo kuko ntagiye gukina filime hoya ahubwo babonye nyine ko babonye nabo nyine ko impano yanjye yavumbuwe batari bazi ko mfite. wowe mu buzima busanzwe uri umuntu udakunda kuza mu itangazamakuru cyane. ni iki gituma ukunda kwimana amakuru muri rusange kandi ufite inkuru nyinshi wabwira u Rwanda ndetse n'abatuye isi muri rusange? murakoze. ntabwo muri make kuva kera nyine ntabwo nkunda kujya muri social media cyane. na filime ko cyambere nyine cyanteye impungenge nkitangira nibazaga nyine ukuntu ngiye kujya hanze. sinkunda nyine ko ubuzima bwanjye tubujya hanze. ndacyarumvashije impamvu ntabwo mbikunda. n'inshuti zanjye nyine nyinshi bo barabizi. nyine ikintu ntakwihereyemo amakuru ntabwo wakimenya. reka nsoze mbivuge impamvu. turacyakomeje. arumbaje ikindi cya kabiri kuri icyo ngo iki bakibagiwe. dukomeze. ntabwo nkunda social media nyine kujya hanze cyane kwitanga no guhora muri social media cyane ntabwo ari byiza. ugeraho ukabura icyo uvuga. hari umuntu wabimbajije mu minsi ishize ngo kubera iki utari kuza muri social media udakunda social media. nati hari ikintu ndi kwiga ngomba kuzaza guhise
kuko mu buzima tugenda duhura n'ama-challenge atandukanye ariko ngiye challenge nzazana ni nziza gusa ko abantu bo ku isi bamaze kwiheba ngiye nzajya nzambazana amakuru meza ibyo rero nibyo ndimo hari challenge nyine nshaka kuzana numva nazana muri social media itandukanye nuko abandi bakinnyi baza ibibazo babazwa iyo challenge yo bazayibona mu minsi iri imbere ndi kwiga mugani wa Sky tungicara wige ndi kwiga hari akandi kabazo k'amatsiko nshaka kukubaza iyo turebye wenda nko ku mugabane w'Uburayi na Amerika abakinnyi ba sinema kenshi bakina bakitinga bari muri filimi za relationship tujya kumva hari barangiza n'ubundi bakundanye cyangwa baryamanye kandi nawe nzi ko hari amarori amwe n'amwe ujya ukina ari muri relationship ese nta musore mwaba mwarakinnye mukundana byibuza ngo agaragaze ko byavuye kuba muri character byagiye muri reality nawe ako kuri kutwima amakuru kandi tuba tuyafite nawe pe nawe binabaye ntabwo wabuze umuntu nyine kuba yakwiyumvishemo akagukunda ariko nawe pe ntawe birarangira basise mukundanye ngo mwarabitangiriye muri sinema muri mu kwakitinga ari filimi muri gukora ese ko buri gihe nyina ndi umumama bama bapapa babani zajya kundana n'ugukeka ari njya gusenya ingo z'abandi karabo byakunda ntabwo birarangira se koko yashatse guprofita konzi ko wenda abagabo bamwe na bamwe ari abanyantege nke shamba ngera abagabo bama rwose dukinana aba ari imfura cyane okay ubwo abaduhaye amakuru subwo yacishijemo akarongo niko nayo ngayo ubwo abayaguhaye bakomeze bayaguye ubwo barazi kundusha ngiye nyir'ubwite buriya ngewe iyo umbwiye ngo runaka yambwiye barumva ntabwo byankuraho icyo wamvugaho cyose ngenzi ko ndi strong enough umuntu uze kuba wavuga ngo wakoze iki ubwo umuntu nyine watanze ayo makuru uri kuyavuga ayafite kundusha genda akomeze yaguhe okay abakunzi bawe se tugutegereze ryari kugaruka muri sinema nyarwanda nge ntabwo nzi igihe nzagarukira ariko ni vuba ihindura umuntu ntabwo ubundi karagiteri hari ahantu ihurira nawe hari karagiteri nyine njya nkina nkabona nyine zihuye nanjye ariko n'izidahura nanjye mu buzima nta kintu zihindura gusa hari abo bihindura bumva yuko nyine kuba bagiye gukina filime bumvisha ari abantu barenze bakumva nyine ni ibintu bya hatari njye ntabwo ari ukomeze njye na bisi ndayitega nkayigenda kandi uri icyamamare kwamamara se ni iki birambifata njye nk'akazi gasanzwe bobo inyuma ya kamera ndumva afite n'ibindi bibazo bifata nk'akazi gasanzwe urumva nabyuka nyine nkavuga ngo ngiye hano ku isoko gucuruza ngiye hano kandi abakunzi banjye tujya duhura rwose tugahoberana mujye muguma mu mpobere ndabakunda cyane nese nge ikibazo mfite hari ukuntu urabona nka kuriya ukina nyine yarabajije ikintu cya relationship hari ukuntu baguhereza nk'umusore cyangwa umupapa noneho uravuze uti nta hantu bihurirana donc hari karagiteri hakaba n'umuntu ku ruhande ushobora gukina ukundana n'umuntu mugakundana koko donc mugakora bimwe mu byo abantu basanzwe like nimba wigeze kugira boyfriend ubu ngubu wenda ntawe ufite you know ibintu nyine byose gusomana reba kuriya tujya tureba filime nyine zo hanze sibyo ukabona uyu munsi DiCaprio arimo gukundana n'uyu mukobwa muri filime ejo bakamuhereza uwundi mu karagiteri kazi agakinana nawe still bagakundana bagasomana ariko ntibyafekite sinzi nimba nyine hari ukuntu bitakwafekita ubuzima busanzwe hano mwebwe birashoboka
kuri njyewe kuri no kuri sinema cyangwa kuri nyarwanda sinema nyarwanda ubona bishoboka cyangwa wowe duhere kuri wowe? kuri njyewe ni uko n'izo sene ntarazikina gusa ntabwo byanyafekita. Wabikina se? Byaterwa ubu tuguhuje na Clem tuvuge muri episode imwe mugomba gutangira niki yagusomana ntago nasoma Clem ntago nagusoma pe. kandi ari nonese nyine ikibazo nabazaga ngewe gusa muhita ntago uhita ubihuza ubwo igituma utamusoma suko uba wahise ubihuza n'ubuzima busanzwe uhita utinya ka kantu yabajije nta muntu birarangira uyangiye nyine nuko niyo rore nta batazanayima ariko byangora kuyikina. uhuye n'undi utari Clement wenda Clement kubera ko ikivandimwe cyizamo amarore yose nayakina ako bitewe nyine just sometimes bitewe n'umuco wacu kumbi umeze none tugaruke no ku kintu nyine cy'ubukristo byangora pe byangora ariko gusara ababishobora nubwo izo filme mu Rwanda mbona zitaraza cyane arye wenda ibona ari nk'imwe yonyine ikindi gihe ukaburaho yanyuze gusa twe muri sinema nyarwanda ubona ko bitarazamo cyane. iyo uyibonye iyo filme irimo ibyo bintu uyifata gute wowe? Mbifata nk'imikino nyine isanzwe ni nkuko nyine hari umuntu ushoboye kubikina nanuze uzarebe nari amakaragiteri nkina hari umuntu utashobora kubikina ariko ngiye nkabishobora urumva gusa nyine sene zisoma ntago nazishobora ntago zazangura no mu mutwe byanza kungura bikamvuna ariko izindi role zose bashaka bajye bazima. Ikindi aruvuze ngo kuryamana n'umuntu ngo muri gukina filme bira bintu ntago biba bihari sometimes nyine mvu umuntu avuga ngo ngo ni gute uryamana n'umuntu mu buriri ngo buriya ngo bakavuga ibintu byinshi ngo mwakoze ibingo iki ubwo n'ababikoze babikora nyuma yo gukina bibera ahandi bya ndi Clement uze ngo arijya umuntu nyine atayumvamo undi bibera nyuma none se ajya kuryamana n'umuntu director ahagaze aho light ahagaze sound ahagaze aho nuze assistant director ahagaze aho makeup bahagaze aho costume design ahagaze hari n'abakinnyi bahagaze bari kureba scene muri gukina biriya bintu ntago bibaho nimba ari n'umuntu wabibabwiye yarababeshye ubwo n'ababikora babikora nyuma ya shoot nagira ngo mari mpungenge abantu bajya babibaza cyane banabyibazaho. Hanyuma hari ukuntu abanyarwanda bajya bakunda nyine gufatanya donc guhuza karagiteri y'umuntu n'umuntu kuvuga ngo nimba nkinnye ndi umugome abantu bagahita ntago we birakubaho bimbaho imbari nka sene nakinnye ndwaye njya muri koma nahuraga n'abantu mu mujyi ukabona umukecuru ararize cyangwa abana guyo inshuti zanjye abana banjye abakecuru banjye abasaza bama bankunda nawe ndabakunda cyane bamwe barabimbwira batarabimbwira nawe ndabakunda ugasanga nyine ararize ngo narinzi kuri muri koma nka tante ni ibyo tuba dukina nyine ariko dukomeze nyine nta bintu birenze sometimes n'igihe umuntu utena ariko aba ateye hari n'igihe aba atari ko ateye reba nka Murego dukinana na Simon karagiteri bafite siko bameze mu buzima busanzwe ni imfura cyane nta n'umushiha bagira ariko nyine yari gukina arahinduka kuko nanjye ari sene nakinnye mfite umushiha nubwo nageze hagati nkumva birambabaje nkarira kubera n'ubwa mbere nari nyikinnye mfite umushiha ndanumva ndababaye ese buriya wakwishakamo ikintu udafite buriya ugashiha n'ubusanzwe nyebyo nkubwira ngo n'ubundi mu buzima busanzwe oya birakunda cyane ibyo namwe ngo ufite impano urayikoresha biranakorohera ntago wambwira ngo reba nka gutya Clement nkibaza ari kubaza njye ntago nabishobora ngo nze nicare mbikubaze ni impano afite ariko Clement nyuma y'ahandi abiza abacicitse ntago akunda kuvuga cyane ariko ari mu kazi aravuga. Uwuhe mu Clement uri kuvuga? Clement wa munyamakuru wambajije mbere urumva nyanja ndi kuvuga ngo karagiteri y'umuntu ari gukina akenshi bitandukanye nawe uko ameze
ntago iyo barimo wahereye kare uvuga ati umuntu azajya ajya muri casting ntago nge nshobora gufata wenda nkavuga ati nge n'ubundi nsanzwe nibereye kwishaza cyangwa nibereye kunoza nimbona role y'umuntu utuje ngende kuko mba numva ariyo nashobora sinashobora wenda gutukana kugira gute umuntu ashobora kuba asanzwe atuje agakina ibintu by'umushiha buriya cyane nguhaye urugero rwa Simon na Murego bura nta shaza bagira nta narike ndabizi ko abantu benshi batinya nta narike tubatinya buriya ntago ntibazi no kuvuga nabi nicyo kintu kiba kirenze buriya hariya twese nyine turi hariya muri sosiyete tuba tureba ataka runaka agira amahane wareba n'undi waturiya wapi reba undi ari n'igihe usanga abantu bakinnye ari abantu beza ariho bagira ishaza ariko rero ubundi karagiteri dukina hariya 99 n'ibice 9%. mu mutandukanye mu buzima busanzwe ugakoresha impano ni impano wigeze kuvuga kare yakubajije ikibazo cy'ukuntu umuntu wenda yajya muri sinema ukomoza cyane ku mpano ariko nanone hari abantu bakora ibintu badafitemo impano ahubwo kubera ko bashyizemo imbaraga nyinshi cyane ariko biramubere nyine ikintu ukoze atari impano yawe kenshi kiranakuvuna usanga uvunika ukavunika bitari ngombwa kuko cya kintu uri gukora ntabwo ari impano yawe ibyiza akora ikintu ari impano yawe ugikunze ikintu kitari impano yawe ntubuna gikunze ubigikora ati reka ngikore kirangire niho usanga kenshi ujya kumva ubundi ikintu bizakubwira ko umuntu nta mpano afite aratanga ngo nkunda gukina filime hashira akanya gatakubwira ngo arimo amafaranga se uwo muntu umva zero ni ukuvuga ngo ntabwo ari impano ye afite icyo akurikiye kindi kitari impano none se abafite impano bo ntabwo bakunda amafaranga akenshi iyo ufite impano ku kintu utangira gake gake ikagenda ikurika kubyara n'umusaruro niki impano ituma wihangana kuko ubuze ikintu tageti y'ikintu ushaka ariko ikintu atari impano yawe ntabwo wamwanga wenda ni urugero ntabwo ariko bimeze wenda uyu munsi ufite filime uri buze kunkinishamo urambwiye ngo nyine nk'umujama wanjye wenda ngwino umfashe atamwata ko ngewe ikintu uri bunkorere ngewe nkunda n'abashyitsi banjye njya mbikora na filime zirana inyuma ntamwate oke ngewe ko numva ari impano mbikunze akenshi uhita nkubwira ngo basi urantegera wenda n'ibindi inze nkine ni impano ariko ntabwo mbikorera abantu bose inshuti biterwa washaje ukankinira urumva ariko hari n'undi kubera ko cya kintu atari impano yawe atakubwira ngo byose urabinkorera umena amafaranga wabyanga umuntu ugahita umubura akenshi ntabwo ari impano y'umuntu ariko ikintu ari impano umuntu agikorana urukundo kuko aba azi ikintu ari gushaka nyine muri ya mpano ye aba ashaka kuyikuza ako buriya Bobo ntiyibagiwe focus kubw'ibibazo byinshi yari afite menya gufana cyane Bobo aramfana yigeze kubibwira ngo ndagufana cyane kabisa ako namfanye kera Bobo uzi ko muzi kera Clement Bobo muzi kera mfanye kera naratanya no gukina filime yampaye ngo ndirimba ariko kuririmba sonda cyabishobora yampaye waduhaye akapera oya dukomeze waririmbaga gospel cyangwa ni sekira gospel okay ndumva ari sawa cyane none se Grace Noella ubyumva uti abantu baguhamagaye izina ukinisha ukoresha muri sinema ntago rimwe na rimwe ujya wibagirwa iryawe wahawe n'ababyeyi cyangwa rimwe na rimwe ukibagirwa ko warikoresheje wakitinga oya mbere nyine niho umuntu amaganurira ko nari ntarabimenyera sinitabe okay cyangwa bikankanga tu ariko ubu namenye kubitandukanira cyanjye ngiye ariko abantu benshi bazi ko ndi Noella n'abanyita ngo madamu Murego hari n'abazi ngo ko mu buzima busanzwe ari umugabo wanjye ntabwo ari umugabo wanjye ariko ko wihakana abagabo nta kibazo waba ufite tukurangira umuti niko kutinya abagabo bite ngende muzima 100%. none ni yihe shoke waba waragize muri relationship ko byanga bikunda hari impamvu nayo
nuko buri wese agira igihe cyo gushaka. ushobora kutubwira nk'akantu wibuka mu gihe wari uri muri relationship Kagakiza wenda katagenze neza cyangwa nakagenze neza? Yesu ubu se ni iki nibuka mbana abanza ya mugana ariko njye ndi muzima. Buri ibyahise akenshi simba nshaka biragenda nyine bigashira nkakomezanya n'ibiri kuza. Gusa nyine muri relationship so ni iki nibuka yanjye se yawe n'aba ex bawe kuko byanga bikunda ntiwabura aba ex. Sha dukumbe twatugambo twa nijoro. Ibintu by'urukundo yose njya nkunda kubivugaho. Nabibonye wakomeje kugenda urenzaho urenzaho ntabwo njya mbivugaho kuko biriya bintu ni ibintu biri private by'umuntu kubizana yo muri social media baba watandukiriye. Nyine igihe nikigera wenda nzabizana nabishatse ariko ubu biracyari private. Mbo tugana ku musozo nicyo wabwira abakunzi bawe? Abakunzi banjye cyane nabwira ndabakunda cyane. Urukundo rwanyu murarunyereka ari ku ma platform yanjye ya social media. Banyandikira ko mu nkunda muri comment abantuka ababloka mwihangane zajya mbabloka kuko njye sinzi gusubizanya n'abantu. Mwihangane rwose ndabakunda cyane. Tugutegereze ryari? Kuntegereza nanjye ntabwo nzi igihe gusa biri vuba. Okay, tunabibutsa ko nababwira nuko abana mwese mumfana ndabakunda cyane ngira mfite kandi yatubwiye ko atajya asomana. Nsoma abana gusa mama mbakabiza reka nkabongeze abana rwose mpura nabo bakampubira haba mu muhanda haba aho nciye mbese ubona bishimye banezerewe nukuri mu by'ukuri ngiye nkunda n'abana bato. Numva ngira no mu mutwe nkumva ari ikintu nzakora tu nyine ku bana tu. Okay, natwe YCTV turagukunda cyane. Tunagushimira ku mwanya waduhaye, tunabibutsa ko turi kuri Alegra Hotel. Ni hoteli nziza cyane hano muri Karuruma. Ufite kako kagakonje. Kako kagakonje, tugira inkoko nziza y'umuceri, tugira sauna na massage. Subira inyuma gato. Inkoko y'umuceri. Ndagenda nyiriye tu. Koko ya wari. Ise numva imanuka. Tugira n'igiti cyiza cyane. Igiti ni inyama bita igiti ryoha cyane. Yokeje neza. Tukagira zingaro nziza. Tukagira kacumbari ikoranye ubuhanga. Iyo ntabwo nyikunda turasubira inyuma ku bintu by'inyama. Nta kintu bitwaye. So tukaba dukangurira abafana ba Noella muri rusange ndetse n'abakunzi ba filime muri rusange ndetse n'abakunzi ba YCTV ko batugana uwaba afite story yari yo yose waba akeneye icyo tuganiraho muri comment yakidusaba. Akanatugana kuri Alegra Hotel nakagaruka kuri YCTV. Ikindi nakongeraho umufollowing ku ma platform yanjye. Okay. Kuri Instagram nitwa Gloria Grace 62. Gloria Grace 62. Kuri TikTok ni Grace Axel 62. Grace Axel 62 kuri TikTok. Facebook ni UMUHIRE Grace Axel. Facebook UMUHIRE Grace Axel. Dusa na 3D nyene ubwo ni ntoze n'ubundi ni bya Instagram. Okay. Baye bakoresheje ibindi nzabibaha nyuma. Twitter ntabwo ikoresha? X ntabwo ikoresha. Twitter ngiye gusoma inkuru. Okay, wibutsa n'abafana bawe gukora subscribe. Okay. Subscribe. Na share na comment. Okay, asante sana Grace. Murakoze Alegra Hotel.
sawa kabisa njyewe ntabwo kunyinjirira kubera iki ako watwimye ku makuru ya relationship njyewe ntabwo njye nyavugasha kubera iki se njyewe nzagaruka mfite umugabo uje kutwereka umudiaspora uriya saba mu Rwanda